Ageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye. Ni umwanya w'ijambo ry'Imana kuri radiyo Ijwi ry'Ibyiringiro. Mwene Datana, umushiki wanje, ndakuramutsa mu izina rya Yesu. Nejejwe no kongera guhura nawe. Mbere yuko tuganira, reka tubanze dusenge Imana. Mana yacu iri mu ijuru, ikiranukira kudukiza no kutubabarira ibyaha byacu. Ijambo ryawe Bibiliya waduhaye ni itabaza ry'ibirenge byacu. Iyo tuyifashe mu biganza, twumva turi hafi, uvugana natwe kandi uganira natwe. Tugushimiye ko ubu tugiye kurambura ibyanditswe byera. Ubiduheremo umugisha, uduhe kuvurwa nabyo imvune zo mu mutima, uduhe kubaturwa nabyo dore ko twabaye imbata z'icyaha, uduhe kubonana na Yesu Kristo, tugendane nawe mu kuri kose, ku bwa Yesu umucunguzi wacu. Amena. Niba utibuka insanganyamatsiko y'amateraniro iravuga ngo ukuri niko kuzatubatura. Iyo niyo nsanganyamatsiko y'ibyigisho byose bizamara ibyumweru bibiri. Kugira ngo twumve neza impamvu y'uko kubaturwa tugarukaho kenshi, nico catumye umwanya tugiye gusobanura byimbitse ububata bwaheranye abantu Imana yaremeye kuyiramya no kuyihesha icubahiro. Ububata ni ukubaho udafite umudendezo wo guhitamo ibyo wifuza, ni ugukoreshwa ibyo udashaka, ni ugutekererezwa n'abakugize imbata. Mu magambo make, ububata ni ugufungwa ku mubiri ndetse no mu ntekerezo. Mu bihe bya kera i Kayiro mu Misiri, higeze kubaho isoko ry'imbata. Umugabo umwe yagiye muri iryo soko, abana be bamutuma akana k'imbata kuko bifuzaga kujya bagakinisha. Kubwo kunezeza abana be, yemeye kujya muri iryo soko kugura iyo mbata. Ageze mu isoko, yasanze abana bato baguzwe bose, hasiga abasaza, abakecuru. Kuko yari afite amafaranga menshi, yasabye uwaguze umwana kongera kumugurisha amuha amafaranga atari make. Yasanze abana be banze kuryama bategereje ko se abazanira imbata. Akihagera, abana bihutiye kureba kose ayizanye, bayifashe ukuboko bayishyira iruhande rw'urumuri kugira ngo bayirebe neza. Umwe yayikubise umugeri, undi ayikubita urushyi. Bifuzaga kureba ukwitaka cyangwa kurira, banejejwe n'uko ibabaye. Se yabasabye kurekeraho kuko nibayica atazabazanira indi. Uko niko imbata zabagaho, zari umutungo wo gukora cyangwa gushimisha ba nyirazo cyangwa se abaziguze. Uhereye mu bihe bya kera kugeza ubu, abantu bakomeje guhatirwa kuramya ibigirwamana n'abantu bari bariyeguriye ububasha n'icubahiro by'Imana. Bagiye bamenyerezwa kandi bagakoreshwa imirimo ibangamira kuramya Imana nyakuri, kugeza ubwo kuramya nyakuri bihanagurika mu bitekerezo no mu bikorwa. Bibiliya iratubwira amateka y'abagizwe imbata. Reka duhurire muri Bibiliya mu gitabo cyo kuva igice cya mbere umurongo wa 11 kugeza umurongo wa 14. Nico cyatumye babaha abo kubatwara. Mbese aba ni bande bagiye kuvugwa? Ni Abayisirayeli bagiye mu gihugu cy'Egiputa binyuze muri bene se wa Yosefu bamugurishije. Ariko inzara iteye Kanani basuhukirayo. Bagezeyo basanga Yosefu ari we muntu ukomeye, yari ministre w'intebe.
ababonye arabamenya ariko bo ntibamumenya kugeza ubwo inzara yabaye icyago gikomeye maze birangira bene se bose batuye muri Egiputa ndetse na se witwaga Yakobo ari umusaza nawe ajyayo bakomeje kubana n'umwami wari usanzwe aziranye na Yosefu ariko aho bigeze ingoma zihaye ibindi Himu umwami utazi Yosefu nguko kububata bwatangiye bakoreshwa imirimo gato n'agashinyaguro nico cyatumye babaha abo kubatwara kuburetwa ngo bababarishe imirimo iruhije bubakira farao imidugudu yo guhunikamo Pitomu na Ramusesi ariko uko barushagaho kubababaza nabo niko barushagaho kugwira no gukwira abanyegiputa banga abayisiraheli runuka abanyegiputa bakoresha abayisiraheli agahato bababarisha ubugingo bwabo uretwa bw'agahato uretwa bw'urwondo n'amatafari n'ubundi bwose bwo mu gasozi uretwa bwose babahatishaga Mu gihe abayisiraheli bari muri Egiputa ntibabonaga umwanya wo gukorera Imana yabo no kuyisenga nk'uko tubisoma mu gitabo cyo kuviga icye cya 8 ku murongo wa 21 kugeza umurongo wa 24 haranditswe ngo Farao ahamagaza Mose na Aroni arababwira ati nimugende mutambirireyo Imana yanyu bitambo muri iki gihugu Mose aramusubiza ati si byiza ko ukora dutyo kuko twaba dutambiriye Uwiteka Imana yacu ibyo abanyegiputa bazira kwica twatambira mu maso y'abanyegiputa ibyo bazira kwica ntibatwicisha amabuye reka tujye mu butayu tugende mu rugendo rw'iminsi itatu dutambirireyo Uwiteka Imana yacu igihe farao bamumenyesha gicifuzo bafite cyuko bagomba kugenda bakajya gutambira Imana yabo bitambo farao yarabyemeye ariko kuko atifuzaga kubarekura abwira tumva ibyo mushaka gukora imisengere yanyu imyizerere yanyu muyikorera hangaha imbere yanjye kuko ntifuza kubarekura kandi narabagize imbata Uwiteka Imana yacu izadutegeka Farao aramubwira ati ndabareka mugende mutambirire Uwiteka Imana yanyu mu butayu icyakora ntimuzaje kure cyane kandi munsabire urumva ko nubwo bari kumusaba agasa nubibemereye ntabwo ari kubaha umudendezo usesuye wo kujya gutambira Uwiteka ibitambo ngo bayisenge uko bashaka uko babyifuza n'umwanya bifuza kubanamwo nayo Niko bijya bigenda iyo umuntu agufite ububasha akaguhindura imbata y'ibyo ashaka nta mudendeza guha niyasa naha uguhaye abakuri bugufa genzura kugira ngo utaza kumucika kandi agufiteho ububasha none ati nimugende ariko munsabire amahirwe bagize nuko bari bazi ko babangamiwe Igihe bari bifuje kubaturwa baratatse nk'uko dusoma ngo abayisiraheli banihishwa n'uburetwa babakoresha barataka gutaka batakishwa n'uburetwa kurazamuka kugera ku mana Imana yumva umuniho wabo yibuka isezerano ryayo yasezeraniye na Aburahamu Isaka Yakobo Imana ireba abayisiraheli imenya uko bameze Imana yacihimbazwe mbese n'ibiki byakugize imbata bikakuza umudendezo mbese n'imirimo ukora n'umukoresha wawe mbese n'ibyo ukunda bikubuza umwanya wo gushikirana n'Imana yawe ngo uyisenge uyibwire ibyifuzo byawe ufate Bibiliya mu biganza wumve icyo Imana ikubwirira muri yo mbese hari uwakubujije kwisoma cyangwa se icyifuzo cy'ibyo ukeneye wakibikije mu migambi n'imiterere y'undi muntu
akumva ari we uzayikuramiriza akayigusabira ibyo ushaka, noneho ukabuzwa kuyegera bitewe n'uwakwitambitse imbere. Nshuti kandi muvandimwe, Farawo yitambitse hagati y'Abayisiraeli n'Imana, ababuza kuyisenga, ababuza kuyisanga, aye babuza kwitura amaturo, ababuza igihe cyo gushikirana nayo. Nubwo imibereho ya buri munsi idusaba guhora dukora kandi dusa naho duhuze, ariko dukwiye kunyura mu gicikane cy'ibibazo tukagira akanya twicarana n'Imana tukayitura amaturo. Dugomba kugira akanya twinjira mu byanditswe byera, ariyo Bibiliya, tukumva uko Imana ivuganiramo natwe. Imana yacu ihabwa icyubahiro. N'uyu munsi isi yagize abantu imbata, hari ibintu bikundwa n'abantu kandi bigaragara ko ari byiza, ariko bikabata abantu b'Imana. Tutitonze bishobora kudutwara bikatubuza umwanya wo gusenga Imana nk'uko byagendekeye abakurambere bacu ba kera. Mbese waruzi ko akazi nako gashobora kukubuza umwanya wo gukorera Imana yawe? Bimeze bite ku ikoranabuhanga? Icyubahiro cyabujije benshi kwerereza Imana, aho ntiwatwawe ku buryo umwanya wo kubumbura Bibiliya ngo Imana itwihishurire byabaye amateka yahararutswe? Ngaho saba Imana ikwigishe ukuhuza ibyo bintu byose bigufitiye umumaro, ariko kuramya Imana ubigire ibya mbere Imana bigushoboze. Dushimira Imana ko hari abatava mu byimbo, haleluya, ngo bemere guheranwa n'ububata bakanga gupfukamira Satani nubwo baba bageze mu bihe bikomeye. Mu gitabo cya Danieli igice ni cya gatatu umurongo wa kane kugeza umurongo wa gatandatu, hari igitekerezo gishimishije cy'abasore batatu b'Abaheburayo. Uretse no kugirwa imbata, igihugu cyabo cyari cyaranyazwe, icyakora bagirira umugisha muri ubwo bwami bw'abanyaze, Nebukadinezari abahereza imyanya ikomeye muri guverinoma, abaha imyanya ikomeye mu butegetsi. Tuhasoma igitekerezo cy'abasore banze kubatwa n'icyubahiro cyangwa izindi nyungu, maze bakomeza kuramya Imana yabo. Haranditswe ngo umuntu ahamye itegeko ry'umwami ararangurura ati, yemwe bantu bamoko yose y'indimi zitari zimwe, nimwumva uko tubategeka ngo nimwumva amajwi y'amahembe n'imyironge n'inanga n'isambuka n'amabubura n'amakondera n'ibintu by'ubwoko bwose bivuga, muhere ko mwubarare hasi muramye igishushanyo cy'izahabu umwami Nebukadinezari yakoze. Ntabwo bari bagihisemo, ntibari bazi impamvu cyakozwe. Bahamagaye bavanywe mu cyubahiro cy'uwakibahaye bati, nimuze mundamye, muze mumpeshe icyubahiro. Ariko itegeko, haleluya, itegeko ry'Imana rya kabiri riravuga ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi hepfo y'ubutaka, ntukabikorere kandi ntukabyikubita imbere. Igihe cyari kigeze, nubwo bari batandukanijwe n'urusengero rw'i Yerusalemu, igihugu cyabo cy'i Buyuda cyari gisa nk'aho imipaka yacyo yashenywe, bari mu gipfunsi cy'uwa hinduye imbohe, bari mu gifunze cyo bahinduye imbata. Kwanga gushyira mu bikorwa iby'abategetse kwari ukwigerezaho mu buryo bukomeye. Bashize ku gipimo umunzani umwe wariho amategeko y'Imana n'urukundi dukunda, urundi rwariho icyubahiro n'ubukana n'igifungo n'ibihano bari buze guhanishwa baramutse bataramije wabahaye icyubahiro. Ari wowe wari guhita mwiki? Nshuti kandi muvandimwe, abantu benshi muri iyi minsi bari guhitamo gukerensa Imana n'amategeko yayo, bakiyemeza
kunezeza ababahaye akazi, bakiyemeza kunezeza abo bashize imbere ngo nibo bazabasengera kandi babigishe, bababwire iby'inama y'agakiza, bagahitamo kutirebera mu byanditswe byera ariyo Bibiliya ijambo ry'Imana. Imana ishimirwe ko sosiyete ishinzwe gukwiza Bibiliya ku isi yose izifite ari nyinshi. Ndagusabira mwene data na mushiki wanje kuronka amafaranga nawe ukagenda ukayigura ukayibika mu rugi wawe, kandi ngusabiye mu izina rya Yesu kuyibumbura uko bukene uko bwije, ukumva ko Imana iri mu ijuru ukivugana nawe. Ariko umuntu wese wanga kubarara hasi ngo aramye, ako kanya zajugunywa mu itanura ry'umuriro uzaba uri kugurumana. Ngiyi imibereho yo kuba imbata. Umuntu waguhinduye imbata ashobora kugutegeka gusenga nk'uko asenga, agomba kugutegeka gutura amaturo nk'uko ayatura. Yaba yatura ikigirwamana, yaba yatura ikindi kintu yihimbiye, cyaba gisa n'igifite ishusho y'ibisa n'ibiri mu ijuru, uramutse ubyanze yagukura ku kazi, uramutse ubyanze yagufunga, uramutse ubyanze mwatandukana. Kandi kugufunga no kukwirukana bishobora kukugiraho ingaruka zishobora kukwangiza uyu munsi ndetse n'iteka ryose. Ariko ijambo ry'Imana rirongera ravuga ngo ujye ukiranuka ugeze kugupfa nanjye nzaguhemba ikamba ry'ubugingo. Haleluya! Abasore batatu biyemeje gutanga ubuhamya bavuga ko batashobora, igikorwa cyababereyeho uzakisomera neza muri Danieli gice cya gatatu murongo wa kane uzakomeza. Ntabwo bigeze batinya umuriro, bemeye kujugunywamo kugeza ubwo marayika basanzemo. Erega nunamba kumana ntuyimure, ukibatura kububata bwakubase bwo kutumva icyo Imana ivuganira nawe muri Bibiliya, birashoboka ko akazi ushobora kukabura ugatandukana n'uwagutegetse kuramya uko abishaka, akagutegeka gusenga uko abishaka. Uwo kuko agufiteho ububasha hari ingaruka ashobora kuguteza. Ariko nshuti kandi muvandimwe, iyakijije Sadurake na Meshake na Abedenego bari mu itanura ry'umuriro, iyi izagushakira ibyo kurya, iyo izagushakira imyenda, iyo izagushakira huba, iyo ufi zapfana nawe, kandi mu gitondo cy'umuzuki zakuzura. Unambe kumana ntuyimure, uzaba imbata y'Imana aho kuba imbata y'ikindi kindi cyari cyo cyose cishize mu mwanya wo kugutegeka no kukubuza uburenganzira. Ubo batabwo muri iyi minsi mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abanyakorinto igice ni cya 11 umurongo wa 20, Pawulo yaranditse ati muri ihangani umuntu abahinduye imbata, iyo abamize, iyo abafashe, iyo yishize hejuru akaba kubita inshyi. Pawulo yavuze ikintu gikomeye, ibyo turabyihanganira. Muri iki gihe abantu benshi bari mu bubata bw'imyizerere, usanga abantu bayoborwa n'abandi bakabaye bayoborwa n'ijambo ry'Imana. Umuntu umubwira ukuri akwiriye gukurikiza, we akakubwira ko atava mu myizerere yigishijwe n'ababwiriza b'ibirangirire. Ni byiza kuba waragiye mu materaniro yabo, ni byiza kuba warateze amatwi icyo bavuga. Ariko nshuti kandi muvandimwe, icyitegererezo cy'ukwiriye kutuyobora mu isi, ni byiza ni ukureba kuri Kristo, icyo yavuze, icyo yadutegetse. Umva, yaduhaye urugero muri temperance, kurya no kunywa, aduha urugero mu mibanire yacu n'abandi, aduha urugero uburyo twagira imbabazi, aduha urugero ndetse n'abigeze kumusanga bari kumubaza bati niki twakora ngo tuzahabwe ubugingo buhoraho, hari icyo yabashubije. Kandi cyanditswe muri Bibiliya ijambo ry'Imana, nuramukuyisomye uzihindura urugero rwo kukwigisha no kukubwiriza. Igipimo ni kimwe, uzamusuzumire mu byanditswe byera. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nimusanga amategeko y'Imana n'ibihamya, nibatavuga ibihuje n'iryo jambo nta museke uzabatambikira. Undi akakubwira ko akunda kandi atava mu idini yarazwe n'ababyeyi, nyamara iyo myizerere idahuje na Bibiliya.
Ati, sinareka ibyo data na mama bakurikizaga, ariko se ubwo subata. Pawulo yabwiye Abanyakorinto ko bihanganira abantu babagize imbata, nyamara bakanga kumva no kuyoborwa n'ababwiriza babayobora mu kuri. Yakomeje ababwira ati, mwacungujwe igiciro, nuko rero ntimukabe imbata z'abantu cyangwa se z'umuntu uwo ari we wese. Aya magambo aboneka mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abanyakorinto igice cya 7 ku murongo wa 23 kugeza 24. Nshuti nawe muvandimwe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, nkwingingiye mu izina rya Yesu kuba imbata y'ijambo ry'Imana, kuba imbata Yesu Kristo mutanga bugingo. Ikizacisha ukubiri n'ijambo ry'Imana Bibiliya, uzakibe kure nibishoboka ucyange urunuka. Dufite ijambo ryahanuwe, tuzaba tugize neza nituramuka turyitayeho, kuko rimeze nk'itabaza rimurika mu gicuku cy'umwizima kugeza aho ibyiringiro by'umugisha bizagaragarira mu mitima yacu. Imana yahabwa icyubahiro. Umwanditsi witwa Ellen White mu gitabo yanditse cyitwa Intambara Ikomeye yaranditse ati, ubu butumwa ntibuzarangizwa n'amagambo menshi impaka, ahubwo buzarangizwa no kunyurwa kubwo kwezwa na mwuka w'Imana. Ibibazo bizaba byararangiye, imbuto zizaba zarabibwe, ubwo zizaba zitangiye gukura no kwera imbuto. Ibitabo byatanzwe n'ababwirisha butumwa bibitabo b'abanyamwete bizaba byarigaruriye imitima myinshi, nyamara imitima myinshi yanyuzwe nabwo izaba yarabujijwe gusobanukirwa n'ukuri cyangwa kukugenderamo. Noneho imirasire y'umucyo w'ubutumwa bwiza zarasira abantu bose, maze ukuri kose kumenyekane. Abana b'Imana b'indahemuka bazacagagura ingoyi zari zarababoshe, amasano y'imiryango n'amatorero yabo ntibizaba bigifite imbaraga zo kubaherana. Ukuri kurusha agaciro ibindi byose, nubwo hazaba imbaraga zikomeye zirwanya ukuri, umubare munini uzamasha guhagarara mu ruhande rw'Imana yacu. Intambara Ikomeye page 429. Mbega amagambo meza! Ijambo ry'Imana rivuga ko ababaswe n'imiryango ikababuza guhitamo kuri kwa Bibiliya, ababaswe n'amasosiyete abakababuza guhitamo kuri kwa Bibiliya, ababaswe n'ababafiteho ububasha. Nshuti kandi muvandimwe, igihe kigiye kugera isano yo kuvukana imiryango urererwamo, sosiyete guhesha akazi, ibyo byose bigufiteho ububasha kugira ngo bigutunge bikakubuza ukuri kwa Bibiliya. Ijambo ry'Imana rivuga ko igihe kizagera umucyo w'Imana ukakirwa kugeza ubwo ibyo bizata agaciro, abantu bazahitamo kuba mu ruhande rwa Bibiliya, bazabaturwa ku mihango, bazabaturwa ku gahato babahatishije, bazahitamo kuri kw'Imana. Ndabikwifuriza mwene data nayo mushiki wanje, kugira ngo uko kuri kwinjire muri twe kujanjagure ibyo dutekereza ko bitashoboka. Mu izina rya Yesu tukwakire. Uwo mwanditsi yakomeje kwandika ati, nyamara nubwo ibyanditswe byera byuzuyemo imiburo ijyanye no kwirinda bigisha b'ibinyoma, abantu benshi biteguye kurindisha ubugingo bw'aba bakuru b'idini. Muri iki gihe ibihumbi byinshi by'abavuga ko ari abanyedini ntibashobora gutanga impamvu n'imwe yo kwizera kwabo usibye ibyo bigishijwe n'abayobozi b'idini yabo. Bagenda bakikira inyigisho z'Umukiza nk'abatarazibonye, maze ibyiringiro byabo bakabyubaka ku magambo babwiwe n'ababwiriza babo. Ariko se abo babwiriza bo ntibakwibesha. Erega nta muntu wakwibesha. Nk'uko kimwe mu biganiro twigeze kuganira byatubwiraga indwara yabaye gikwira. Erega nshuti kandi muvandimwe, Adamu waremwe mbere yakoze icyaha, Aburahamu nawe nakora icyaha, Mose akora icyaha, ndetse na
Noa nawe yakoze icyaha. Ijambo ry'Imana rivuga ko twese twakoze ibyaha ntitwashikira ubwiza bw'Imana. Imana ishimirwa ko hagati muri abo banyabyaha yahashize ijambo. Yahashize ijambo. Haleluya. Yahashize Bibiliya. Ihashira ijambo ry'Imana. Mureke Bibiliya twongere tuyakirane urukundo, tuyakirane umunezero, tuyakirane inzara n'inyota, kuko niyo mutsima w'ubugingo kandi niyo mazi amara inyota. Ni mu buhe buryo ki twakwiringira ubuyobozi bwabo uretse ijambo ry'Imana ryatwereka ko ari abatwara mu cyo koko? Kubura umutima w'ubutwari bwo kwivana mu nzira mbi z'isi bitera benshi kugera ikirenge mu cy'abanyabwenge, maze kubwo kwangira kwigenzura ku giti cyabo baboherwa mu ngoyi z'ubuyobe badafite ibyiringiro. Babona kukuri ko muri iki gihe guhishuriwe muri Bibiliya, kandi bakumva imbaraga ya Mwuka Muziranenge iyoboye uko kuri, ariko bakarengaho bakemera inyigisho z'abayobozi b'idini yabo zibateshura kuri uwo mucyo. Nubwo intekerezo n'umutimanama byabo bantu binyurwa n'uko kuri, ari kuko bayobejwe ntibashobora gutekereza ibicishije ukubiri n'ibyo bigishijwe n'ababwiriza babo, maze gushira mu gaciro n'ibyo barangamiye byose bigasimburwa no kutizera. Benshi bahindutse ibikoresho Satani akoresha kugira ngo abagire imbata ze. Yigaruriye benshi akoresheje umurunga w'isano bagirana n'abanzi b'umusaraba wa Kristo. Ukwiyo sano yabiri kose yabishingiye ku babyeyi, abavandimwe, kubana, kubashakanye cyangwa se kuba muhorana, ingaruka z'ibyo byose ni zimwe. Abanzi b'ukuri bakoresha imbaraga zabo zose kugira ngo bigarurire umutima nama, maze abantu bari mu kigo yice bagasigara batakigira ubutwari buhagije cyangwa umudendezo wo kugendera mu byo bumva umutima wabo ubemeza. Ukuri n'ikuzo by'Imana ntibitandukana. Ntibishoboka ko kuri twe abashikirijwe Bibiliya twakubahisha Imana intekerezo z'ubuyobe. Benshi bavuga ko icyo umuntu yaba yizera cyose apfa gusa kuba afite imibereho itunganye. Ariko kandi imibereho igaragazwa no kwizera. Niba umucyo n'ukuri byaratugeze ho, maze tukirengagiza amahirwe yo kukumva no kukureba, ubwo tuba tukwanze duhise mu mwijima mu cyimbo cy'umucyo. Hariho inzira umuntu yibwira ko ari nziza, ariko iherezo ryayo rikaba inzira z'urupfu. Muri cya gitabo nababwiye intambara ikomeye cyanditswe n'umwanditsi witwa Ellen White ku rupapuro rwa 419 kugeza ku rupapuro rwa 420. Njuti mukundwa, ihangane. Ihangane usubize agatima impembero, maze ushire ku munzani w'ibitekerezo abigisha bose bakunyuze imbere ndetse n'ibiganiro wagiye ugirana nabo. Ihangane ubasuzumisha ibyanditswe byera. Mbese Imana yemera ko muri kumwe ab'umuhanuzi? Imana yemera ko muri kumwe? Koko ibyo avuga bisimbura ibyo Bibiliya ivuga? Sinkubwiye kutamutega amatwi, ni byiza kuko abantu tubereyeho gufashanya, ariko igihe twatoye inzira yo kujya mu ijuru, Bibiliya niyo nkoni ituyobora. Bibiliya niyo tabaza rimurikira inzira zacu. N'umucyo wacu Imana nje nawe idushoboze kuyigira ibyiringiro by'urugendo rwacu. Nshuti utege amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, ndagira ngo nkwibutse uko Imana yabatuye ubwoko bwayo bwa Isirayeli mu gitabo cyo kuva igice cya 4 umurongo wa 22 n'uwa 23. Tuhasoma amagambo ngo: kandi uzabwire Farawo uti, Uwiteka aravuze ati, ubwoko bw'Abisirayeli ni umwana wanjye w'imfura. Kandi narakubwiye nti, rekura umwana wanjye agende ankorere, ariko wanze kumurekura. Nuko rero nzica umwana wawe w'imfura. Farawo yanze kubarekura. Bya bindi byaguhinduye imbata
bikakubuza kumva ukuri. Kandi ukuri sige, ukuri si runaka, ahubwo ukuri ni Yesu n'ijambo rye. Ariyo Bibiliya. Impamvu zose kaba kazi, kwaba guhugirana, byaba iby'ukunda, byaba iby'agahato, ikintu cyose kikubuza kumva icyo Yesu agushakaho, kumva icyo Bibiliya ivuga, icyo cyaguhinduye imbata. Kandi inshuti nawe muvandimwe, umwana natubatura niho tuzaba tubatuye by'ukuri Imana ihabwa icubahiro. Irindi rarika rya kabiri niri kureba wowe ubwawe, kuko wihinduye imbohe y'ibitari ukuri bikakumaramo imbaraga, nyamara nta nyungu ubitemzemo. Nkugira inama ngo wakire ukuri nyako, kandi ukuri ni Yesu, kandi nta handi wasanga ibye uretse muri Bibiliya. Muri Yohani igice cya 8 ku murongo wa 32 haravuga ngo Yesu ubwe yarivugiye ati, namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzakubatura. Haleluya! Ntabwo aya magambo yavuzwe n'umuntu uwo ari we wese. Yesu Kristo ubwe niwe wivugiye ukuri ko tuzamenya ukuri kandi uko kuri kuzatubatura. Ukuri ni amagambo Kristo yavuze, ukuri ni Imana ubwayo, ukuri ni ijambo ryayo ariyo Bibiliya. Nshuti na umuvandimwe, kurarikiye mu izina rya Yesu kuva mu kinyoma, kurarikiye mu izina rya Yesu kuva mu mibereho igutera guhugirana, baturwa n'ijambo. Soma Bibiliya niba ushaka kujya mu ijuru, ugende mu nzira Kristo yaduciriye. Iyo ni ukwemera icyo adutegeka n'ijambo rye. Namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzakubatura. Ndasaba Imana ngo nje nawe tubature mu izina rya Yesu umukiza wacu. Mureke dusenge Imana. Data wera, tugushimiye kudukunda kandi ukaba wifuza kutubatura mu bubata twashizwemo n'umwanzi Satani. Nsabiye umuntu wese uteze amatwi iri jambo ryera kugira ngo umuhe ubushake bwo kukubera umuyoboke. Ngaho reka ukuri kwawe ariko kutuyobora, utubature by'ukuri. Mbigusabye mu izina rya Yesu Kristo umutanga bugingo. Amen. Bageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa n'ubwo ari we byari bigendereye.